Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tere Intambwe muhinzi mworozi ndiza nashidikanya ko ahuri ukomeje kumererwa neza. Twagiye tuganira ku biganiro ku bijyanye no guhumbika ingemwe, ariko kuri uyu munsi naho tugiye kuganira ku buryo buvuguruye cyangwa bwisumbuye no guhumbika ingemwe hifashishijwe greenhouse cyangwa se inyubako. Ni inyubako zihingwamo birumvikana. Uyu munsi turaganira turareba ese ubu buryo butandukanye he n'uburyo gakondo. Se guhumbika ingemwe wifashishije greenhouse hari cyo byongera ku musaruro, hari cyo byongera ku bwiza bwa zangemwe cyangwa zambuto twashyize muri pepiniere yacu cyangwa se ubuhumbikiro. Ibyo byose n'ibindi bibaza turajya gusoza ikiganiro bamaze kubisobanukirwa. Ikiganiro cyo Tere Intambwe muhinzi mworozi Gendi Eric Kajeje, icyo usabwa kimwe ni kimwe gusa, wowe n'ukubana natwe mu kiganiro cyacu tuguhaye ikaze. Neza agronome. Urabona neza bwana Kajeje. Amakuru y'imesi. Amakuru y'imesi. Ubuhinzi bumeze mute, biragenda bite? Ubuhinzi bumeze neza, natwe tumeze neza. Yego. Iyo bumeze neza mu buhinzi ubwo biba bihagaze bite? Abanyarwanda bose, abaturage bose baba bameze neza. Yego. Mu murima mwiza, ni igiciro kiba kimeze neza, ubwo biba bihagaze bite? Iyo twiza, nicyo cy'ingenzi. Naho ibiciro byo birazamuka bikabangamira bamwe, byamanuka bikabangamira bamwe. Ariko cyane ni uko umusaruro uhari n'ibiribwa bihari. Yego. Hanyuma tujye kuganira ku buhumbikiro. Yes. Ubuhumbikiro ni iki? Ubuhumbikiro turakoze. Ubuhumbikiro ni ahantu ingemwe zirererwa, bamwe babyita nasari cyangwa se irerero ry'ingemwe, aho zirererwa kugeza igihe zaba zigeze ku kigero cyiza cyo guterwa, zikajya mu murima aho zishobora gukomereza cyangwa zikiyadabuta mu butaka busanzwe. Yego. Kuki turera imbuto cyangwa ingemwe? Impamvu dukora ubuhumbikiro nuko ingemwe zikiri ntoya zangizwa n'ibintu byinshi. Urumva ni agahingwa kaba katarageza igihe gafite imbaraga cyangwa se ubuzima bwo kwihanganira ibyo gahora nabyo. Ibyo gahora nabyo twavuga izuba ryinshi, imvura nyinshi ndetse n'udusimba dushobora kukangiza. Ni byiza ko iyo mbuto ikiri ntoya uyerera kugeza igihe izavamo igihingwa gifatika cyabasha kwihangana ibyo byose nari mvuze. Yego. Hari uburyo bungahe bw'ubuhumbikiro bwo kurera cyangwa dufite hano mu Rwanda buboneka? Turi gukoresha uburyo butandukanye. Hari uburyo gukoresha ubuhumbikiro mu buryo bwa gakondo, aho abantu umuhinzi ashobora gufata imbuto akazishyira mu butaka bwateguwe neza, agategereza igihe zizakurira. Yego. Icyo gihe aranasakara agakoresha ibikoresho bisanzwe bya gakondo, harimo ibyatsi, amashara n'ibindi, atwikira agabanya izuba ryinshi cyangwa se imvura nyinshi. Ariko hakaba hari n'ubundi buryo noneho bwa kijyambere ushobora gukoresha ibyo bita shade net cyangwa se inshundura ibisakara cyangwa se irinda zangemwe guhura na bya bihe bibi twavuze by'imvura nyinshi, urubura n'izuba. Hakaba n'ubundi buryo noneho bukoresha greenhouse. Ari nabwo tujye kuganira. Murakoze cyane. Yego. Hari ubundi buryo wari ukomojeho aribwo bwa gatatu ngira ngo, cyangwa bitewe n'ubwo abandi bagenda bakoresha ukoresheje greenhouse? Ni uburyo tutamenyereye. Kubera iki buno buryo? Ubwo buryo n'ubundi ni uburyo bwaje bwiyongera ku buryo bwa kijyambere bukoresha shade net twavuze. Shade net ni inshundura iba ifite ibara wenda ryijimye, bibaye ngombwa ryaba ryijimye kugira ngo itere igicucu mu gicucucu kigabanye urumuri rw'izuba ndetse inagabanye umuvuduko w'imvura. Ariko inzitizi igira ni uko amazi n'ubundi ajya mu ngemwe. Uko imvura iguye amazi akomeza kujya mu ngemwe kugeza ubwo hashobora kujyamo ingano y'amazi utari ukeneye cyangwa ingemwe zitari zikeneye. Ariko uburyo twubwisumbuyeho bwa greenhouse ni uko ingemwe ziba zitwikiriye hakoreshejwe ishashi yabigenewe igabanya ayo mazi ndetse nta namacyo ajyamo, ahubwo umuhinzi niwe uha igihingwa amazi gikeneye yose kugira yaba akabasha kuyakonta cyangwa kuyaregera bitewe n'uko igihingwa kiyakeneye. Yego. Hanyuma iyi nyubako iba igizwe n'ibishyiba yubatse gute? Hari ibyo tubona hano usobanura uko biba bimeze? Ibyo tubona hano wenda duhe nk'ibi turi imbere yacu, aka ni agakoresho bakita tray. Yego. Ushatse wakita agatreyi nk'uko benshi bazi izina ry'agatreyi k'amagi, nako gafite intoboro. Yego. Niho rero hajyamo itaka bita pitmos, rikaba ari itaka rigurwa. Ni itaka rigurwa, ntabwo ari ushobora kuribona ahandi hose uretse kurigura. Rikorerwa mu nganda. Yego. Hanyuma urigura mu bacuruzi baryo barahari hirya no hino, niryo ushyiramo muri twa twobo, hanyuma muri buri kobo ukagenda ushyiramo akabuto.
rero no rero ngo tubonye trey tubonye iyo taka rya pitimosi hari iki gitanda izimbuto ziriho yego iki nacyo no kugira ngo zive hasi ze gukora mu butaka Ubwo byashoboka ko bazitereka hasi ariko bishobora gutera ingaruka nyinshi n'indwara zikomoka mu butaka hano no kuzirinda ko zahura n'ubutaka yego hanyuma hari umwe hari kudasanzwe w'iki gitanda uko cyubakwa ibipimo runaka namwe hari kudasanzwe cyane no kwingemwe zigomba kujya hejuru mushobora no gufata ibiti ukabirambika bisanzwe ugatereka hejuru ubwo namabuye wayakoresha bashaka nta kibazo no kugira ngo ingemwe zidakora mu butaka kuko butaka nago buziranenge bw'indwara bwizewe nago buri steril hanyuma hari inyubako kureba igizwe n'inshundura inshundura rero irayinyuma no kugira ngo irinde udukoko cyangwa se dusimba dushobora kuza tuje kona izingemwe yego kaza rero nirishashe yo hejuru ariyo irinda amazi menshi ashobora kwinjira ariko ikajya n'umumaro wo kongera ubushyuhe kuko urumuri rurinjira ariko n'ubushyuhe bukagumamo ubwo bushyuhe rero ukaba ari bwiza kungemwe kuko butuma ingemwe zacu zikura vuba ngira ngo urabizi ko nko mu bice bishyuha ingemwe cyangwa se imbuto cyangwa ibihingwa byabo muri rusange bikura vuba kandi bigatanga umusaruro mwinshi aha rero nicyo nayo ishashe dufasha ukwikora ubushyuhe na avantage ku bihingwa n'imbaho zigize ndabona yubakishije inyubako z'imbaho ariko ufite amikorosho no gukoresha ibyuma ariko ushaka gukoresha ibikoresho biciriritse kandi bitanga umusaruro nk'ibindi byose wifashisha imbaho cyangwa se ibindi biti mu gihe ufite ibyangombwa yego hanyuma ukomeje kukijyanye n'isashe kongera ubushyuhe ubushyuhe byonyine aracyari mu gitondo cya kare hano turi ariko ubushyuhe ndumva butangiye kuzamuka mu kanya gato ushobora kubona ntangira cyane ntabwo ubushyuhe bushobora kugira iki iyo igihingwa kiba kibukeneye ariko ntibushobora kuba bwinshi rya zuba rya saa sita wenda bikaba byababuriye izi ngemwe ishashi nicyo yagenewe ni ikoranabuhanga nicyo yagenewe iba yarakore mu nganda ibyo baba barabyitayeho ku buryo yinjiza ubushyuhe ikagarura ikasubizayo n'urumuri rutari rwiza nk'amarebo bita ultraviolet nayo ntabwo abasha kwinjira mu bihingwa rero ubwo bushyuhe bwinjiramo igihingwa kirabukeneye cyane kugira ngo kandi nubwo bitaba ishashi mu busanzwe ubushyuhe ni bwiza ku bihingwa ngira nko mu bihugu by'ubutayu bareza kandi beza cyane no kurusha ibihugu bigusha imvura cyangwa bijya bigira igihe cy'ubukonje kuko bwa bushyuhe igihingwa cyabonye ubushyuhe kikabona n'amazi gikeneye ndetse n'izindi ntungagihingwa byanze bikunze gitanga umusaruro wari witezwe cyangwa se urenze wari witezwe hanyuma ku ruhande hariho shade net kuki wo mudakoresha isashe niba bwa bushyuhe hari ingenzi noneho n'ubushyuhe bube bwinshi cyarimwe koko urakoze nubwo ubushyuhe ari ingenzi ariko ntabwo ari ugutwika cyangwa ntabwo ari ugucanira ntabwo ari ukotsa ntabwo ari ukotsa ni ukugira ngo hajyemo n'umuyaga niba iriya neti yoherezamo umuyaga ituma umuyaga ubasha kunyuramo cyangwa se no bwa bushyuhe burimo bugasohoka hanze nuvuga ngo hagomba kubamo rero equilibre ntibikabye cyane ikindi upfukiranye urumva ko n'umwuka wawe muke uretse n'ubushyuhe n'umwuka ushobora kuba muke urumva rero nicyo iraneti yagenewe ni kuregera nzi ko gupima no gucyakuringaniza gutuma ibipimo by'ubushyuhe bidakomeza kuzamuka cyane akajyamo n'uwo muyaga cyangwa se n'uwo mwuka mwiza hanyuma ku kijyanye n'uburwayi yego shade net irumva harimo kwinjizwa umwuka nta burwayi bushobora kwinjiramo muri za mbuto kandi ibyo twubatse green house twirinda urakoze ntabwo mpamya ko hari uburwayi bwapfa kugenda gutyo mu mwuka ahubwo uburwayi akenshi bushobora kugenda mu bikoresho cyangwa bukagenda bigizwemo uruhare na twa dukoko twaje twinjiramo cyangwa se wa mukozi uri kuzikurikirana rero umwuka nta kibazo tuwufiteho kandi uburyo twawukumira umwuka n'uri ntukumirwa ikindi ni uko izi ngemwe tuzitera imiti kugira ngo habaye hari ubundi burwayi buje usange zikingiye mu buhinzi rero dutera imiti mbere y'uko ibihingwa birwara icyo gihe rero tuba dukoze icyo bita gukingira cyangwa gukumira muri bwa buryo bwa gakondo twabonye bukoreshwa harimo bwa gakondo umuntu ashobora gushyiraho ibyatsi cyangwa amashara byo ku nsina cyangwa se amakoma atandukaniye he n'ubungubu kuko niba ari ugutwikira na hariya haratwikiriye kandi na hano haratwikiriye umwuka na hariya uratanga itandukaniro ni irihe itandukaniro ririmo ni uko nk'uko twabibonye mu buryo bwa gakondo bwa buhumbikiro tuzi busakaje ibyatsi ntabwo rubasha kwinjiza urumuri rujyamo ari ruke ndetse n'amazi ashobora gutinda akomeza ibitonyanga bikomeza bikubamo mu gihe haguye imvura nyinshi rero ingemwe zitabonye urumuri ruhagije
zishaka gukora zizamuka hejuru bamwe bavita gushurumuka sinzi nawe imvugo wakoresha ariko zikora zijya hejuru cyane birengeje igipimo zagombye kuba zikuraho ibyo nabyo bigabanya umusaruro ikindi yamaze akomeza gutonyanga mu gihe hagwa imvura nyinshi atavamo ubwo bukonje bugira ngo gatera indwara zitandukanye ibyo rero hano urabona ko nta mazi na make yajyamo keretse ayo muhinzi we yashyizemo ari nayo igihingwa kiba gikeneye abagenda arebana nuko igihingwa gikura akamenya amazi cyaba gikeneye cyaba kitakeneye akarekera gukuhira ikindi nuko mukuhira hano ho ushobora no gushyira intunga igihingwa kigakura vuba kugira ngo nyine ugitereje wagene ikindi nuko nka hariya hanze hari ubwo ubukoko bushobora kwinjira buturutse mu butaka ushobora gutera imbuto gaza ugasanga zonwe cyane cyane ibi turya n'ibikoko nibyo birya imbuto zitaribwa udusimba ntabwo tuzirya ariko izo turya natwe usanga udukoko twaziriye ibiribwa biraribwa bitaribwa ubwo nyine ntibiribwa ku bintu byose ubwo rero iyo usanze imbuto nk'iyi guhenze wayitera mu butaka ugasanga yonwe uwatanye kujya mu gihombo ariko hano imbuto zawe zifite umutekano urabona ko izo muhinzi ateye zose ziba zarameze yego wakomeje cyane ku kintu kijyanye n'ubushyuhe hari hanze ubushyuhe bari buke harimo ubukonje bwinshi ariko hano ubushyuhe burimo kandi bwiza bufasha igihingwa kumera ubwo misengera amatsiko no kujyanye n'itandukaniro mu gihe cyo kumera cyangwa igihe imbuto zishobora gutwara mu buhumbikiro izakoreshejwe mu buryo bwa gakondo n'izakozwe muri ubu buryo bwa greenhouse hari itandukaniro ririmo itandukaniro rihari cyane nk'uko twabibonye ko ahantu hari ubushyuhe ibihingwa bikura vuba kandi bigatanga umusaruro mwinshi ubu ni ingemwe zikura mu gihe kingana n'ibyumweru bine ingemwe nyinshi cyane cyane nk'izi z'ibisantobo cyangwa se amasoronase ariko hano mu buhumbikiro zimaramo ibyumweru bitatu mu gihe zagombye kuba bine kujya kuri bitanu naho bimara bitandatu ugitegereje ukwezi kukarenga utegereje ko ingemwe zawe zikura ariko hano kubera ubushyuhe ngira ngo uraza kureba ku matariki uriya muhinzi yatereye urabona ko ingemwe zigeze igihe cyo gutera kandi hashize iminsi mike cyane izi ni intoryi ni intoryi yego hanyuma kuri icyo ngicyo ukomojeho cyo kuba igihe runaka kigabanuka cyangwa igihe bitwara mu buhumbikiro kigabanuka ariko kandi harimo ikintu kijyanye ndacyagaruka ku bushyuhe niba ubushyuhe ari bwinshi bivuze ko hakenerwa amazi menshi nanone ahangaha ntabwo bivuze ko bizasaba amazi menshi gusumbya kuri wa wundi wakoresheje hano birumvikana birasaba amazi menshi ariko ntabwo nta kiguzi cy'amazi wabona ko cyazamutse cyane kuko abakoresha nk'ipombo aheka ipombo akaza agafuherezaho hano yuhiza ipombo urumva rero ni ibintu bitwara umwanya muto niba yuhiye mu gitondo saa sita nimugoroba kandi akabikora mu gihe gito ni iminota cumi n'itanu akaba amaze kubikora akaba yajya mu yindi mirimo ye urumva rero kandi akaba yizeye ko ingemwe ze ziri gukura neza kandi ziri gukurira rimwe ndetse uko yazinaje niko azazikuramo kuruta rero kuvuga ko uri wikore hanze ukuhira gake ariko ukaba utizeye ko izo ngemwe zawe zizamera zose urumva rero wahitamo utanga icyo gihe cyawe cy'iminota cumi n'itanu ya mu gitondo na nimugoroba wuhira cyangwa se byangombwa no ku manywa ukabikora niba ubona ko amazi yashizemo ariko ntabwo igihe gihenze cyane mu minota cumi n'itanu ni mike ugereranyije n'ikiguzi cy'izo ngemwe zawe uri gukurikira aba n'umuhinzi agomba no kuba hafi bityo bikamufasha no kuba hafi imbuto ze zakoze nshuti mukunzi wa televiziyo y'u rwanda turacyabana mu kiganiro twamaze kuganira neza ku bijyanye n'ubuhumbikiro cyane cyane bwifashishije ikoranabuhanga ni green house twabonye ko imbuto zihumbikwa itandukaniro rihari kandi biranagaragarira ku maso imbuto zirasa neza ndetse zanabonetse mu gihe gitoya izi mbuto zigeze igihe cyo guterwa ariko tubimenyereye ko iyo umuntu yarezwe neza cyangwa yabayeho ahantu heza iyo ageze mu buzima bugoye akenshi nabwo biramugora n'izi mbuto zakuze zitabwaho zirindwi imvura ibonetse iyo ari yo yose zikarindwa izuba ese iyo zigiye guhingwa hariya hanze kuri cya kirere gifunguye ko zibasha kwihangana gute iki kirere ibyo n'ibindi bibazo byose turacyakomeza n'undi tuganira na agoronome ntabwo navuga ko ingaruka zihari zikomeye kuko ngira ngo ari ubushyuhe bwo twamaze kubona ko n'ubundi zarabumenyereye kugira ngo usange ari izuba ariko n'ubundi hano naho rigeramo ahubwo icyo uvuze cy'indwara ni uko hano zarindwi byonyi zirindwi indwara ariko zigenda zamaze n'ubundi kuba amacuwa zimaze gukura zifatika icyo gihe zigeze ku kigero aho zigeze ziba zishobora guhangana kuko urumva icyari kuba kibi ni uko zari guhura n'ibyonyi n'indwara zikiri ntoya zitarakura ngo zigire ubudahangarwa aya mababi rero
agira kuri 2-3 n'imizi yamanutse irango twabibonye ko n'imizi iba yarakuze byose bicyongera ubudahangarwa n'ubwo guhangana n'ibyo kizahura hanze kuko niyo ntego yo kukirera ariko none dushobora kugikingira ihano urabona ko izingemo zitewe imiti ibi ni ukugira ngo n'ikijya guterwa mu murima kizagende n'ubundi gifite imiti igiporoteje hari imiti iri systemique iterwa ibihingwa kugira ngo igendane urukingo cyangwa ubwirinzi rero iyo ngiyo kigeza kigera mu murima kikifite mu minsi 3-5 kiba cyatangiye kumenyera gusa n'ubundi buryo bukoreshwa ngo bita training aho ushobora gufata nk'aka gatureye ukakajyana ukagatereka hanze y'iminota mike kugira ngo kamenyere ubukonje kamenyere se imvura nako ikirere cy'ubushyuhe ariko ntabwo ari ngombwa cyane mu kirere cyacu cy'u Rwanda ketse nko mu bice usanga hano muri greenhouse hatandukanye no hanze aho ngaho ari naho usanga bashyiramo ibyuma bihindura imiterere ya klima ya greenhouse yego wenda ariko hanze ugasanga aho hari ubukonje bwinshi cyangwa ubushyuhe bwinshi ariko twebwe itandukaniro ntabwo ari bari kabije mujyanye n'ubukonje cyangwa se ikirere rero iyo ruvuye hano rukuze kwiadaputa birakomeza icyame nuko ruba rufatika rufite imizi myiza n'amababi ameze neza ukomeje kuri icyo ngicyo ariko n'ubundi amatsiko ngiye impungenge ziracyahari hari ubuhumbikiro buriya bwa gakondo hanze bwarahamenyereye cya kirere cyose ntibigeze bica muri greenhouse ariko umuhinzi yazimura yazijyana mu murima ugasanga rurarwaye rubaguye rubanje guhonga rutwaye igiye kujya ruzongere kuzanzamuka kandi rwari hanze n'uru nguru rutigeze runajya hanze aho ntabwo bishoboka urakoze cyane ikintu kibitera nuko ubundi impamvu rugemero rugubwa nabi nuko akenshi muhinzi ajya gutera akarandura ubwo ni mu murima aragenda akajya murima we akajya arandura ingemwe asa no kuzirirwana agenda zitera izuba ry'amahoro yose zitwaye mu ibase cyangwa akarambika mu murima zazi zacitse imizi nubwo yakibwira ko imizi atayice mu buryo bugaragara ako hari imizi iba yacitse iyo niyo ituma igihingwa kibanza kurwana n'ubuzima rimwe na rimwe ya mizi yacitse ishobora kuba intandaro yo kwinjiza indwara nk'iza virusi na bakteri ariko nk'uko bireba wenda nkweretse nk'uru rugemwe urabona ko rufite imizi imizi yose imeze neza imizi iriho aragenda ahita atera urugemwe ko rwakabaye ahita amanurira mu mwobo rufite imizi yarwo bivuga ngo iyi mizi irakomeza ikure noneho ijye mu ifumbire ikomeze ikure neza ntabwo rero ingemwe zivuye hano ushobora no kuzitera amasaha ariyo yose ubundi hanze tubajya inama yo kuba bene izo nyemwe zaranduye zitegurwa nimugoroba gusa kugira ngo zifate amasaha nijoro ziri kavariya zigarura imbaraga zidahuye n'izuba ry'amahwa ariko izi ngizi ntabwo ari ngombwa kuko imizi imeze neza n'amahwa ameze neza dushobora no kuzijyana twazuhiye zinafite n'amazi ibyo rero bituma zo zihita zikomerezaho ari nayo mpamvu zo zitanga umusaruro mwinshi ugereranyije na ziriya ziba zaranduwe mu butaka ego hanyuma rero tunagenda tunagana ku musozo ishoramari iri mu buhinzi ni ibintu urumva bisaba amafaranga ariko habara afite imyumvire myinshi ku buhinzi bamwe itariyo kumva ko ubuhinzi atari akazi usanga n'umuntu ugakora bamaze gukora iki nta kazi afite ariko nyuma wagenda ugasanga ni umuhinzi ubuhinzi ni umwuga umuntu ashobora gukora ukamubeshaho hari ugakora gusa cyangwa ni ibintu nta kazi nyine urakoze cyane ubuhinzi ni umwuga kandi bamwe baravuga bati arabajya bavuga bati umurimo ni ubuhinzi ibindi ni amahirwe kuko impamvu umurimo ari ubuhinzi ni uko buri wese yabikora ariko ntabwo yapfa kubikora adafite ubumenyi bwabyo ikibazo kirimo impamvu ubuhinzi benshi batabifata nk'ahantu ho kuba ari ahantu ho gukoresha ishoramari ni uko hari ababikora badafite ubumenyi kuri byo ndetse n'uwumva ko nta kindi ashoboye akumva ko ubuhinzi bwe yabushobora ariko ntabwo ariko bimeze ikintu cyose kirasaba ubumenyi kirasaba amakuru kirasaba kuba ibyo bintu ubifite n'ubushobozi niba umuhinzi ashobora guhinga nta mafaranga undi agahinga afite amafaranga mu by'ukuri ntabwo bashobora kubona umusaruro ungana nanone uramutse ufite amafaranga ariko nta bumenyi ufite muri ibyo bintu ugiye gukora nabwo ya mafaranga ashobora guhomberamo rero numva icya mbere ari uko ubikora ufite ubumenyi kuko mu buhinzi birabarika buri iki gihingwa kiba kizwi ibiro gishobora kwera ndetse n'ibihingwa utera ku buso runaka bwa ufite biba bizwi ndetse n'igiciro ku isoko aho ibintu bigeze biba bizwi iyo ukubye rero uhita ubona imibare ukabona ko nkuko bishoboka ahubwo ikibazo ku ntoryi nk'ubu urutoryi ikiro biba mubaraho bishobora kwera ni nk'ibiro bingahe urutoryi rushobora kwera ibiro 3 kugera kuri 5 bitewe n'uburyo warukurikiranye
ariko udafite amikoro ni nusu wayibura nesha tushwa kuziburaho igihe wabikoze utabiteguye neza ubwo ni gutangira kujya mu gihombo ariko iyo wabikoze ugakukiza amabwiriza bitanu urabibona ubwo rero ifashe bitanu ugakumubare w'ihinga ufite mu murima ugakuba n'igiciro ku isoko deje bitubona yuko uri mu nyungu ubwo ikibazo ese ababikora bari gushora angahe nta business nimwe idashora amafaranga ugiye korora arashora ugiye gucuruza arashora ariko byagira mu buhinzi umuntu akumva ko yabikora abonye imbuto y'ubuntu umurima w'ubuntu imiti byakabyihorera uzayasaguye mu rugo yaryaga cyane agakuramo imbuto ubundi akavuga ati mbonye imbuto nziza yo gutera kuko nayiguze ku isoko yego ibyo byose rero birasaba ko umuntu agira ubumenyi kamya ngo kugira ngo n'umusaruro wese imbuto nziza uyihumbike neza uyikurikira neza mu murima unacuruze neza ibyo rero yibikoze byanze bikunze inyungu urayibona utera intambwe yego ariko hari ikintu ukomojeho cyo ko kuba umuntu ashobora guhura n'ibihombo atabyitayeho nahe makosa kuko hari abahura n'ibihombo turabaza nahe makosa abahinzi bakora ariko cyane cyane muri cyagiye cy'ubuhumbikiro nahe makosa ashobora no gutera kuri ibyo bihombo amakosa ya mbere nayo kugura imbuto itari nziza cyangwa se gutangira imbuto itari nziza n'abagifite amakosa yuko yavuga ati mbonye imbuto rekanye kureme iyindi ariko buriya imbuto irategurwa kandi hari abashakashatsi hari inzobere zikora akazi ko gutubura imbuto bene iyo mbuto rero izwi ibifite n'izina runaka kandi barakora ubushakashatsi ni byiza rero gutera imbuto yizewe kandi igendanye n'ikirere cyawe cyangwa se n'akarere kawe akaba atari imbuto wowe utazi imiterere yayo cyangwa genetike yayo akaba ari imbuto yakozwe cyangwa atunganyijwe cyangwa akurikiranywe n'ababizi abashakashatsi iyo ufite imbuto nziza rero hakurikiyeho kuyinaza neza kuyihumbika neza iyo ihumbitse neza cyo gihe ufite ingemwe nziza iyo ubonye ingemwe nziza igikurikiyeho ni ugukurikirana ukaba uzi ubumenyi bugendanye n'indwara n'ibyonnyi ndetse ukaba uzi gukurikirana igihingwa cyawe ukamenya uko cyaramutse ukamenya uko kibayeho ubwo amakosa abaho rero ni uko abenshi usanga ko ashobora no kubikurikirana adahari bakamubwira ati ibintu byawe bimeze neza nta kibazo akabyizera rero ni byiza ko niba dukora ishoramari mu buhinzi tubashe no kumenya kubikurikirana ukamenya ngo ese business yanjye imeze ite ntabwo rero ubuhinzi ari business yo guterera iyo nk'uko n'ubucuruzi utacuruza udahari cyangwa ngo worore udahari ni byiza ko ibintu bikora ufite kubikurikiranira hafi cyangwa se wizeye ko management cyangwa gukurikirana ko nabyita imeze neza urakoze cyane agronome katugushimira murakoze shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Hotel Intambwe muhinzi mworozi umunyeshuri twabanye mu kiganiro cyo kuri uyu munsi ndiza nashidikanya ko isomo ryo munsi twese twarifashe ryari n'ingirakamaro kuri uyu munsi twaganiriye ku buhumbikiro ariko cyane cyane mwifashishije greenhouse twaganiriye ku buhumbikiro bwa greenhouse twabonye ibyiza byabwo twabonye itandukaniro ryabwo cyane cyane tubigeranije nubwo twa dusanzwe bwa gakondo ndetse nabwo andi bwisumbuye bukoresheje ishunduro cyangwa se shade net bubasha kwinjiza amazi ariko twabonye ko ubu ngubu ari ubuhumbikiro bugezweho burinda imvura cyangwa se izuba kuko busakaje isashe imvura itabasha kugeramo ahubwo amazi ageramo arayo umuhinzi yifuje twabonye ko ari bwiza bugabanya igihe imbuto zishobora kumara mu buhumbikiro kandi zigatanga umusaruro wizewe cyane cyane ubwo icyo mvuga ni ukuvuga imbuto zose tuba twarahumbitse zikamera nk'uko twabyifuzaga twabonye kandi ko bifite ingaruka nziza ku musaruro ko byongera umusaruro ndetse twanabibonye mu murima ibyo byose ibyo twaganiye mu kiganiro cyo kuri uyu munsi reka ngushimire we twabanye tuzahura ubutaha duhurira kuri televiziyo zacu televiziyo Rwanda mu kiganiro Hotel Intambwe muhinzi mworozi ushobora kugira ikibazo cyangwa igitekerezo waduhamagara ku murongo utishyuzwa ni 41 27 cyangwa se ukadukurikira no kuri social media ubwo ni Twitter Hotel Intambwe cyangwa se Erica Jeje ngushimire naho ubutaha komeza kunongerwa na gahunda za televiziyo yawe televiziyo Rwanda.